Yeah, ikaze nanone nshuti bakunzi ba Rwanda Cinema, nkuko mubizi mu kiganiro cyitwa Surprise Section. Uyu muri kumwe ndi Nizeye Umuremyi Vedaste cyangwa se VNP, nk'umwe mu MC bayobora iki kiganiro. Uyu munsi rero wakwibaza uti: "Nazanye nande?" Nazanye umwe mu bana batoya, umwe mu bana batoya bafite impano, ewana bari very very and very and very talented. Brother, ikaze mu kiganiro. Nta kibazo, ndabasuhuje. Okay, watangira wibwira abadukurikiranye kuri Rwanda Cinema. Amazina yanjye banyita Gatsinzi Aimable, ariko nyine aho niga cyangwa se abanzi cyane banyita Mab. Mab, Mab, Mab. Okay, Mab rero, ikaze muri studio za Rwanda Cinema. Murakoze. Yes. Abantu rero bakurikiranye Rwanda Cinema bari kwibaza uti: "Se Mable, uyu Mab yaba afite iyihe mpano? Ni iyihe mpano ugiye kwereka abakunzi ba Rwanda Cinema ahangaha?" Impano zo ndazifite. Impano zo mfite impano yo gusetsa. Sibwo dusekeje. Yeah, ngaho tangira udusetse twumve. Ah, nzi kurira nk'uruhinja. Ngaho. Arahiye. No kurira nk'aho bwahogoye nabyo nabikora. Ukarira nk'agahinja kahogoye. Bwahogoye pe. Ewana, ngaho tugeragereze twumve. Ngaho. Aka gahinja kawe. Yeah, uyu turi kumwe rero akaba yitwa Aimable. Aimable, abantu ntibagire ngo ni amajwi ndi gushyiramo, ni ibintu biri Ni ibintu biri byo. Ni ibintu biri byo. Ese Aimable, abantu bari kukureba hano kuri Rwanda Cinema bakibaza ati: "Ubundi Aimable ni muntu ki?" Ndi Aimable. Urumva nyine njyewe mu buzima busanzwe no mu rugo barabizi yuko nyine si ibintu byose aba ari mba ndi umusazi nsetsa nyine. Mfite impano nyinshi cyane, niko nyine natabonye ubushobozi ngo cyangwa se nk'umuntu ntabonera inkunga. Gusa nyine njyewe impano ndazifite. Yego, niyo mpamvu dukora ibiganiro nk'ibi ngibi. Rimwe na rimwe hari igihe tugira amahirwe cyangwa se nawe ukaba ufite amahirwe, iki kiganiro kikaba cyabonwa n'umuntu ukomeye cyangwa se ufite ubwo bushobozi, akaba yagutera inkunga. Yeah. Oh, twihuse cyane, tubwiye ko ufite impano nyinshi, umaze kurira nk'agahinja, urira nk'agahinja kahogoye. Ese indi mpano ufite ni iyihe? Impano mfite yindi ni uguheba nk'ihene. Okay, ugiye guheba nk'ihene twumve. Ewa. Ihene ariko iriya iba ikoze mu Ewa, ni natwi inahaka. Oya, isanzwe nyine. Inatwite. Ihaka. Mu Kinyarwanda baravuga ntabwo ihene twita irahaka. Irahaka. Yeah, twagiye, Mable. Yeah. Aimable ahangaha rwose akaba afite impano nyinshi cyane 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 zijyanye no kwigana. Ese nicyo kintu ukora cyane, kwigana nyine? Tuvuge kanya wiganye nka umwana uri kurira, ubu ngubu wiganye ihene. Ukunda kwigana cyane ku buryo ushobora no kwigana ijwi ry'umuntu? Oya. Nyine ubwo urareba, akenshi na kenshi njyewe numvaga nyine nakigana ihene, ntabwo ari ko ibintu byose nabyigana. Ikinyoroheye mwumva kiranyoroheye, icyo nigana mwumva biri sawa. Ego. Yeah. Ikindi kintu ushobora kwigana ni iki? Kuvuga baze nabyo nabikora, we no gucuranga mu kanwa ntabyo nabikora. Okay. Abantu rero badukurikiye hano kuri Rwanda Cinema, ahangaha umusore ukiri muto cyane witwa Aimable cyangwa se Mabu agiye gucuranga mu kanwa. Acurange twumve. Wana, ni ibintu biririyo nkuko muri kubibona hano ku mashusho yacu. Ni umwana ukiri muto ndetse ufite impano. Aimable, twagiye, ducurangire twumve. Gucuranga se? Yego. Wenda njye nkunda gucuranga ziriya ngoma za ntuze z'amaroko. Yeah, nta kibazo, go ahead. Urumva nyine kugerageza. Nk'uko nabikubwiye, dushobora kuvugana nkavuga muri baze. Okay, twagiye noneho. Wenda umbaze. Yego. Okay, harya watubwiye ngo witwa? Nitwa Gatsinzi. Okay, Gatsinzi, waje uturutse hehe? Ni Umunyakigali. Umunyakigali, okay. Iyi mpano kabisa irasekeje cyane. Abantu badukurikiye hano, ngira ngo muri kubyumva neza ko uyu musore ashobora kwigana kuvuga baze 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 baze. Reka nongere mubaze ikintu kugira ngo mwumve ko koko ari we ewana uri kubisubiza neza. Gatsinzi. Yo. Ufite imyaka ingahe? 18. Umwana ahangaha afite imyaka 18 kabisa kabisa. Gatsinzi, ko ufite impano nyinshi man, afite impano nyinshi kabisa. Mfite impano nyinshi. Ufite n'izindi tutarabona hano? Mfite niyo guhirika nk'intare. Wenda cyangwa wenda ushobora kubigeranya nk'imbwa n'ukuntu ihirita, cyangwa ugenda mbifata gutyo. Gusa nyine nshobora kubikora. Ya, ngaho tangira twumve ukuntu uhirita nk'intare, twumve. Akenshi na kenshi intare ari nk'ikintu kidasanzwe kicyegereye, akenshi ivuga. Ya, Gatsinzi ahangaha rwose afite impano ewa. Urumva ko ngerageza nyine. Ya, ewa, kude chapeau kabisa. Ufite impano, ufite impano. Mfite nyinshi cyane, nyinshi. Ni nk'iyo kuririmba wenda trap, ariko mfite iyanjye nahimbye, ariko nayo sindayikosora neza. Nakuremberaho agatero kamwe tu. Yeah, go ahead, tubwire, ririmba twumve. Bwira abajama basungu bukare maze basasuruke mu gikaro z'ababaza, njye sinabebekare kandi sindakambuka umupaka, ubwo nabafungira umuhaka sinimwe kabere bangira nkana yewe nkabakanida umwana ajya abonye emara ikanga gikoreye umunara. Ya, Kenya Trap, Kenya Trap ku mugongo, urayizi? Ndayizi. Okay, Gatsinzi ahangaha, Aimable, Aimable, Aimable ahangaha abantu basusurukije hano kuri Rwanda Cinema. Tugana ku musozo, ngiye kukubaza ibibazo ewana, nta kubeshya, nta kugira, ni ukuvuga ngo ndakubaza uhita unsubiza nyine byihute, sibyo? Nta kibazo. Ya, Gatsinzi, watubwiye ko wiga? Ndiga. Wiga mu wa kangahe? Muri senior mu wa mbere. Ya, wiga muri senior mu wa mbere. Mu biryo ukunda kurya iki? Mu biryo se? Akenshi na kenshi nkunda guhekenya imyumbati. Guhekenya imyumbati, okay. Mu myenda uba wumva uramutse watse kabisa wasohoka wambaye uti? Ikibazo kiragoye cyane, gusa njyewe nkunda kwiyambarira ipantaro y'umukara, udupira nyine tundekuye, imipira miremire n'inkweto zifunze. Nkunda kwiyambarira na bodaboda tu. Okay, ya, nyine we ukunda, urumva ukunda kwiyambarira wirekuye. Ese uba wumva inzozi zawe ari izihe? Inzozi zanjye niko ubu ngubu nyine maze iminsi mbigitekerezaho, mbyigaho, mvuga ati si bizabyara. Inzozi zanjye ni ukumva nyine naba icyamamare, nkagaragaza impano yanjye, bakanshimisha, nkumva nyine binyuze ahantu tu. Okay, right, uracyari mutoya, imyaka 18, undi navuga ko ubu noneho wemerewe nko gukunda. Uramutse ugize amahirwe, uba wumva wakundwa n'umukobwa umeze uti? Umukobwa se? Abantu ngeze ko nkunda abantu bose ubu pe. Nyine ukunda abantu bose, ariko njye ndi kukubaza, ugize amahirwe wakundwa n'umukobwa umeze uti? Njye mba numva nakundwa n'umukobwa, umukobwa nyine tuganira, dukunda gusabana, umukobwa nyine uko yaba ariko kose, ntari birya, umukobwa nyine udakunda ubu, umukobwa nyine ukunda kunyumva, umukobwa. Dukunda kuganira ibintu nyine bitungura tu. Ya, tugana ku musozo rero. Gatsinzi Aimable, wakoze kuza, ariko ntago nakurekura utadushyiriyeho akantu kamwe, akantu kamwe N'akahe? watubikiye. Akantu wabikiye? Yego, akantu watubikiye. Ewa, nako kantu katunyurize, ubundi twanzure ikiganiro cyacu. Aha, akantu nabateguriye rero ko gusetsa. Igitero urakizi? No, njye ntabwo nkunda inyamaswa cyane, ntabwo Njyewe nakimenya. rero nkunda kwigana inyamaswa. Wenda nshobora kwigana igitero ku cyongereza. Akenshi na kenshi, ariko nyine ushobora kubibona gutyo, ariko nyine ndagerageza. Ya, gerageza, nta kibazo. Dore igitero kiba kimeze gutyo. Yara yara yara. Okay, mwakoze rero kudukurikira. Nkuko nahoze mbibabwira, iyi ni Rwanda Cinema. Mushishikariza gukanda kuri subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bigende birushaho kukugeraho kandi bikugerereho ku gihe. Uyu twari kumwe akaba yari Aimable. Ciao ciao.